muhaye ikaze nanone kuri Basse de Life TV. Uyu ni umwanya mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwa natwe no kumudushyigikira. Tugiye kwera hamwe ikibazo gikomeye cyugarije abagore. Ni ikibazo cy'ama infection. Abadamu benshi bahora bambwira bati dushakire agati, dushakira imiti rwose turagowe. Ni ngombwa ko mumenya ibi bintu aho kwica gitera ugomba kubanza ukica ikibimutera. Ugomba kumenya ibi bintu kugira ngo umenye icyo wakora ngo birwanye ubyirinde. Wiririze infection zifata mu myanya y'ibanga mu badamu. Abadamu benshi bakunda kugira ibi bintu ariko kubera ko batabizi usanga bahora rwose bahorana ibibazo ntibikira kandi bigira ingaruka mbi rwose tuzavugaho nyuma y'iki cyigisho. Ni ngombwa ko mumenya iki kintu infection zisenyera abadamu benshi rero abagore bazifite n'abatazifite. Ni ngombwa ko mwumva iki cyigisho mumenye neza yuko iyi myanya y'ibanga ifite ikibazo rwose ugirana ibibazo n'umugabo. Umugabo ntajya abyihanganira nabwo ajya abisuporuta. Rero iyo mu myanya y'ibanga hatameze neza umugabo rwose atangira kukwiga indi mico naga kwitaho nawe ubwawe ukumva rwose hari ikintu kirimo kubura ukumva uguwe nabi kubera yuko wumva ko udakunzwe. Ibintu rero ni ngombwa ko mubimenya abadamu mumenye ibi bintu kugira ngo muzajye mumenya ukuntu mubifatirana. Ibi bintu rwose ni ingenzi kubimenya. Abagabo benshi iyo abagore babo bafite ibibazo by'ama infection ikintu cya mbere bahita batekereza yuko babaca inyuma ariko nyamara tugiye kureba yuko ibi bintu bitari ngombwa yuko umugore aba yaguciye inyuma kuko nabwo hari igihe agira ama infection nayo umugabo wabigizemo uruhare. Ibi bintu rero mubimenye ni ngombwa yuko mubyiga namwe bagabo mwumva ibi bintu kugira ngo utazajya witakana umugore wawe ngo yaguciye inyuma ugatangira kumufata nabi cyangwa se mugatangira kwitana ba mwana ukuntu mukatangira kudakundana kutumvikana ku bintu nk'ibi ngibi. Ni ngombwa ko mubimenya. Tugiye kwifashisha rero igitangazamakuru kitwa imedicinehealth.com yeswe na Melissa Conrad Stopler kuwa 8/5/2022. Turarebamo ibintu byinshi bitandukanye bituma umugore abasha kugira infection. Abadamu mwumva ibi bintu nagiye mbyigisha wariho kuko abadamu babimbaza ngomba kongera mbisubiramo ariko noneho ni ibishyashya nzanye harimo ibigarukamo ariko hari n'ibindi mutari muze. Ikintu cya mbere umugabo udakebye, bagabo mudakebye, umugabo udakebye abika imyanda ku nkoni y'ibyishimo yiwe hipfunyikamo ibintu by'ibyanda. Biriya bintu by'ibyanda mu mabanga y'urugo nibyo bigenda bikajya ku mugore mu myanya y'ibanga yiwe noneho bikangiza amabakteri arimo hari yamwe imbere noneho ugasanga ama infection araje umudamu agatangira kugira ibibazo. Rero nubona mugabo udakebye ukabona umugore agira infection zitanashira akora iki icyo ari cyo cyose buriya aho kwica gitera n'ukwica ikibimutera. Mudamu ntabwo uzakira infection n'umunsi umwe uzanga imiti kwa muganga ahubwo imiti nayo ukwangize nyamara ikisubizo ari uko umugabo wawe abasha kuba akebye abasha kwikebesha. Rero kwirinda biruta kwivuza. Mugabo uhora ubona umugore wawe arwaye ama infection buri munsi akamuzahaza niba udakebye menya ko ari wowe nyirabayazana bwa mbere. Iki kintu mugiha agaciro. Ikindi kintu cya kabiri umudamu abasha kurwara infection mu gihe yatinyuma umugabo we cyangwa se mu gihe umugabo yatinyuma umugore akajya kuzikoyora aho aba yagiye. Mubirebe neza abantu benshi baca inyuma hari n'igihe batikingira ngo bakoreshe iki bakoreshe udupfuko udupridance nago babikora. Niyo mpamvu rero mugabo niba uca inyuma wa mwashakanye umenye neza yuko uzamuzanira iki uzamuzanira ama infection byanze bikunze. Nawe mugore utinya ugaca inyuma uwo mwashakanye hari ahantu wagiye kuri ya muntu wundi nawe abafite ama infection nawe yakuye ku mugore wiwe akayakuzanira. Ibi bintu mubiha agaciro mubyirinde. Igikurikiyeho nanone abagore bakunda gukoresha imiti iringaniza imbyaro ni inshinge cyangwa se mo kimwe ni ibinini bafata
ibintu byose biringaniza imbyaro akenshi nabyo bituma ziriya bakteri nziza ziba mu myanya y'ibanga zigenda zipfa noneho rero bigatuma umuntu agira ama infection buryo bworoshye cyane niyo mpamvu abakudamu bakunda gukoresha imiti iringaniza imbyaro bakunda guhora bumva mu myanya y'ibanga hashyushye hashyuhiranye abenshi ugasanga ibibazo biravutse bigatera n'ibindi bibazo tuzavugaho ubukurikiyeho igikurikiyeho nanone igihe imisemburo yagabanutse abadamu y'imisemburo yagabanutse bitewe n'ibiryo bibi murya nago muzi kwiyitaho ngo buri munsi mujye muhora murya ibiryo bikora imisemburo nabyo bituma infection ziza kandi iyo cyose uzarya ibiryo bibi infection zizaza warinywa imiti meze gute nonge mbisubiremo aho kwica gitera wica ikibimutera ni ngombwa iko ibintu mu mpagaciro igikurikiyeho rero nanone hari igihe ugira ama infection warwaye indwara runaka ugakoresha antibiotique yo gukoresha imiti ya antibiotique na iragenda ikajya hari ya muri bakteri nziza zigomba kuba ziri mu myanya y'ibanga zikangirika noneho bigatuma ugira gute ubwara ama infection mu buryo bworoshye ibi ni ibintu mugomba kumenya nanone abadamu bajye bagira ibibazo bakafata imiti babasha kunyuza mu myanya y'ibanga nayo ubwayo iragenda ikagira ikikiza ariko ikagira ibindi yangiza ama bakteri arimo arapfa bigatuma rero imyanya y'ibanga ihasenzekerera kubera yuko uhorana amaki ama infection igikurikiyeho nanone abantu barwara indwara zifatira mu myanya ndanga gitsina mbese bimwe twavuze byo gucana inyuma hari igihe urwara indwara igatuma ugira ama infection ugatangira ugira ama infection mu gihe itarakura ibyo bintu byose rero ni igihe cyose ubona ibintu bidasanzwe nabagira inama zo kujya muhita mujya kwa muganga igikurikiyeho nanone iyo wakuze wakoze dushe nabi fara dushe ukoga amazi mabi mu myanya y'ibanga amazi arimo ama microbe ayo ngayo atera iki atera ama infection cyangwa se mo kimwe abantu bajya muri toilette bagiye kwituma bikomeye noneho bakagira gute bagakoresha amazi ariko bahereye imbere itegeko ni ugukoresha amazi ugize gute uhereye inyuma kugira ngo umwanda udahita ufitemo ama microbe abasha guhita yirukira muki mu myanya y'ibanga y'imbere mudamu ni ngombwa ko rero muha gaciro ibi bintu igikurikiyeho nanone iyo ufite stress nyinshi hari imisemburo ihita igabanuka umusemburo wa cortisol wa wundi utuma stress rwose wayijera hari igihe biba byinshi rwose ikarenga stress ikaba nyinshi cyane noneho imisemburo yindi sanswe ituma rwose ugira izo bakteri zikura neza rwose ugasanga ibintu birabaye nabi ni ngombwa ko windi kintu kiguha stress stress nayo ituma abadamu bagira ama infection nago ibi bintu wabasha kubyumva ariko niba ukunda kugira stress menya ngo imisemburo yose y'umubiri irapfa ipfuye rero cyangwa sitaringaniye neza nabyo bituma ziriya bakteri zigira gute zihapfira none ama infection yabona ama infection niki na mabagateri mabi aba yinjiye none akabariyaza igikurikiyeho nanone abadamu bakunda kwambara imyenda y'imbere batayimesa bakamara umwanya munini bayambara ibyo nabyo iriya myanda iragenda ikajya mu myanya y'ibanga ikahangiza bigatuma urwana infection icyanyuma nanone abadamu bakunda kwambara imyenda y'imbere ibanuniriye ibafashe twaranabibonye kenshi rwose kwa ibintu byinshi yangiza iyi gufasha cyane none ntuhumeke none na perite ugira biriya bisohokamo bikongera bikamererwa ukuntu bigasa nk'ibibozeho bikongera bigasubiramo bigutera ama infection ibi rero ni ibintu byangiza abadamu ibi bintu mugomba kubiha gaciro mubanze mwisuzume mumenye ngo se izo infection zirimo zirava hehe nubona ari ikintu kimwe navuze muri ibi ngibi kigatuma waba warwaye infection by'umwe ariko murebe ku baca inyuma cyangwa se mo kimwe abantu bafata imiti iringaniza imbyaro cyangwa se mo kimwe murebere mu mugabo udakebye n'ufite umugabo udakebye uko bizamera ko uzabona na infection ni ngombwa rero ko aho kwica gitera wica ikibimutera ubwo rero muri iyi video ikurikiyeho tuzahita tureba none ingaruka muba murimo gukinisha utabicunze hakiri kare ngo ubikemure ibi bintu ese bigutera iki ni ngombwa yuko mumenya kwirinda kwirinda iruta kwivuza byangiza ibintu byinshi tuzavugaho muri video itaha ese
hari kindi kintu ushobora kwambwira mu byo navuze nyakire muri comments niyo mushya kwica no kora like wa subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe yagiciro kubana namwe kumwe na Edo Hotel w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.